Blog Talk Radio. bakunzi ba radiyo iteme nongeye kubasuhuza nitureshime Jean Paul mu kiganiro igihe ni iki kiba buri wa kabiri w'icyumweru kuri uyu munsi rero ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2021 mu kiganiro cyacu uyu munsi turaza kubumvisha umunyekongo umuloya cyangwa se umwavoka umunyekongo umunyamategeko umunyekongo wari Geneve mu Busuwisi akaza gutunga urutoki ba ntibindeba akaza kuvuga yuko abantu bafata bagaragaza ko nta ruhande bafite nubwo ibyo bintu ngo bitabaho nk'uko akomeza kubivuga ari ibigwari ari yindi forme y'ubugwari ibyo bikaba ari ibintu bavuga tuhavugira abanyarwanda cyangwa se yatuvugiye ibintu cyane cyane ko hari muri cya gihe cy'amaraporo menshi cyane yatangwaga u Rwanda ruvugwa mu bihugu bihonyora uburenganzira bwa muntu ariko ibihugu bimwe bikaba byararuciye bikarumira uretse ko muri iki gihe byo hari itandukaniro ryabaye ku buryo benshi bafashe uruhande berekana aho bahagaze ariko ku banyarwanda ubwaho turaza kurebera hamwe uruhare rwabo muri ibibazo abanyarwanda bahura nabyo n'ubu bugwara ariko bufata forme yo kuvuga ngo bari netre ngo nta ruhande bafite ibyo uyu munyekongo yamaganiye kure ni discours ngufi ariko y'ingenzi cyane kuko nubwo wowe nanjye turahanga dushobora kuyumvira ku iteme mushobora kuba muvuga muti twebwe hari ibyo dukora cyangwa se hari ibyo twakoze hari bamwe bazayumva bafite na position barimo bakagiye bafite bakora bagira uruhare mu bintu bimwe bitari ukuvuga ngo yenda bajye mu muhanda cyangwa se bashyire iherezo ku karengane gakorerwa umunyarwanda ariko nibura bavuge aho bahagaze ntabwo bisaba kujya kwica umuntu ntabwo bisaba kujya kumena ibirahuri by'imodoka ntabwo bisaba kujya gufunguza gereza igikenewe ni ukubyamagana gusa mu magambo nta nubwo ari byinshi cyane nk'uko uyu munyekongo muruze kumwumva avuga ati neutralité iba muri discours ariko ntabwo iba ku mutima kutagira aho ubogamiye biba ku magambo gusa ariko ntabwo ari ku mutima umutima wawe buri munyarwanda buri muntu wese afite aho ahagaze ku karengane gakorerwa buri munyarwanda ntabwo bishoboka yuko waba udafite uruhande ndabivuga ko ntabwo ari discours yanjye ni y'umunyekongo ariko ku ruhare rw'umunyarwanda nk'uko nawe abyivugira akavuga ati ntabwo ushobora kuvuga kuri inshuti yanjye mu gihe udashobora kugira uruhare mu kababaro kanjye kandi ibyo ni ukuri kwambaye ubusa ubwo ntabwo ari ubucuti igihe udashobora kuvuga uti kuri iki kibazo dore aho mpagaze yenda nkagufasha nkagufata mu mugongo nkababarana nawe ariko biriya byo kugira gusa ngo usange abanyamadini abakorerabushake imiryango idasanzwe abacuruzi bahurira mu miryango runaka aborozi bahurira mu miryango runaka umuntu agapfa bikarangira muri rip ugasanga nta kindi kirenze ruhuka mu mahoro nta kindi kirenze icyo ngicyo ikibabaje kuruta ikindi ni uko ibintu byageze noneho no mu miryango aho no mu miryango ubwayo idashobora gufata uruhande ku muntu wabo amaraso yanyu birababaje cyane nta nubwo ryo nabyita sosiyete nk'uko bavuga bati sosiyete nyarwanda ushobora kuvuga uti sosiyete runaka iyo ibi biyibayeho ibyitwaramo gutya twebwe tumera nka bwa bushwiriri umwe ku giti cye buri muntu ku giti cye birababaje cyane ikiganiro cyacu rero nubwo tutari buze kiri bwibande kuri ibi turaza kandi ntabwo ndi buvugeho ko nta narize ndi bukore ariko ndashaka kuvuga kuri Yvonne Idamange umudamu washyizeho YouTube avuga ko abanyarwanda barambiwe gufatirwa ibyemezo bihutiye nka biriya bikorerwa mu Rwanda uyu n'undi munyarwandakazi nawe uje usanga abandi banyarwanda nabo bafashe iya mbere batangiye kujya koko bafata uruhande
uyu rero nibura iyi ndwara turavuga ko yayikize cyangwa se abandi bantu bakwiriye kumufatiraho urugero. Idamange ntabwo ari populaire kuri YouTube, ndizera ko azaba populaire agakomeza akigisha ubutumwa agakangurira n'abandi banyarwanda akarengane kanyu umunsi ntabwo ari ngombwa ngo uze kuvuga kanjye, ariko ni nacyo dusaba abanyarwanda buri kenshi buri gihe cyose, vuga kawe bizaba bihagije. Uzagira abandi bantu utera ubugabo, uzagira abandi bantu utera akanyabugabo, noneho nabo bavuze bati nanjye ibyanjye mbivuge. Ibyabereye Kangondo n'urugero rwiza, ariko u Rwanda rutuwe na miliyoni 11 zirengana buri munsi, zifatirwa ibyemezo kariya kageni. Umuntu umwe nubwo ari mwiza akaba afite YouTube nayo itaragera kuri benshi, Karasira Aimable akaba agerageza n'abandi nk'abo ngabo, ariko ntabwo miliyoni 11 biba bihagije kugira ngo leta ihindure. Erega si no ngombwa kuyikuraho no kuyisaba kugira ibyihindura. Yvonne Damange rero yabaye yatekerenge, yavuze nk'uko mbivuga, ntabwo aratangira gukurikirwa na benshi. Abantu twizere ko azakomeza gukurikirwa na benshi, kuko amagambo yavuze arayavugira benshi, bimubaho ibibahera mu banyarwanda nubwo ari n'ibye gusa, aravuga muri rusange. Nitwivugira leta nta yandi mahitamo izaba afite. Ibi turaza kubigarukaho mu kanya. Covid, ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byabaye, bakavuga ko ngo uyu munsi bongereye guma mu rugo igihe cy'indi iminsi 5 kugera ku itariki ya 7. Ibindi byemezo bishyashya bizatangira mu kwezi nako muri uku kwezi ariko tariki ya 8. Reka nze mbabwire ubwenge buke cyangwa se imitekerereze mike cyangwa itanabaho y'iriya leta. Wowe uravuga ngo uzahindura grace period, uzahindura nako ngo uzafata, hari ibyemezo uzafata, ariko ukavuga ngo ugiye gushyiraho grace period, ugiye noneho ngo gukurikiza uriho urategura abantu ngo ko bazatangira koroherezwa mu gihe kizaza. Koroherezwa n'ibyo utegura. Ntabwo ushobora kunsobanurira logique aho ngaho. Ntabwo ushobora kuvuga ngo kubera ko ugiye korohereza abantu noneho ngo mbahaye igihe cyo kwitegura ko ngiye kuborohereza. Ntabwo ari byo, ahubwo ubaha igihe cyo kwitegura, yuko ubaha igihe cyo kwitegura ko ibintu bigiye gukomera. Mujye guhaha, mugure ibintu by'ingenzi, mugure ibintu nkenerwa mushobora kuzashaka mukabibura mu gihe muzaba muri mu kato cyangwa muzaba mwafatiye ibyemezo bidasanzwe. Ntabwo ushyiraho abantu gahunda yo kuborohereza ngo kugira ngo nako ngo ubahe ngo grace period, ubahe igihe cyo kwitegura ko ngiye kugabanya restrictions. Ntabwo bibaho, ntabwo biriya bintu bibaho, ntabwo ushobora no kubyumva no kubisobanura n'ahangaha kuri radio sinshobora kubisobanura. Ukuntu uvuga uti okay, gahunda ni ukuzabagabanyiriza. Ese Covid ko atari umuntu ngo mwavuganye, uzi none ku itariki ya 8 izaba yagiye hasi, niba atari ukwirega ngo uvuge ko noneho bya bindi ari imitwe ubikora kubera inyungu za politiki, ushaka kumbwira gute ko uzi uko bizabyifashe ku itariki ya 8? Uzi ute ko none itazaba yabaye nyinshi cyane kurenza iyo dufite uyu munsi? Keretse niba hari box wayifungiranyemo ukaba uzi ko noneho aho uzagenda uyi-withdrawing, uyivetira aho wayijyanye. Ntabwo bishoboka. Reka nze mbabwire, nshobora gukora ikiganiro cy'isaha imwe, amasaha 2 cyangwa 3 ashingiye kuri ya kiriya cyemezo cy'abaminisitiri cyo kuvuga ngo tuzagabanya restriction za Covid, tubahaye iminsi 5 yo kubyitegura. Ese ndiho ndabivuga mukabyumva uko ngewe byumva? Ntabwo mbyumva. Tubahaye iminsi 5 yo kwitegura kugira ngo tugabanye, mutangire mujye guhaha, mubyitegure. Bizageza mu itariki 8. Ibyemezo bihari, twabyongereye indi minsi 5 kugira ngo noneho tariki 8 dutangire hajye izindi ngamba nshyashya. Really? Uretse nyine kwerekana ko ntacyo witayeho ku buzima bw'umunyarwanda.
ariko nta logique ihari. Navuze nti se iriya nama irimo abaminisitiri 20 n'abandi bicaye n'abaminisitiri abasekreteri d'etat n'abandi bantu bayitumirwamo bafite ibigo bikomeye byigenga biri ku rwego rwa minisiteri, ese nta n'umwe uvuga uti ibi bintu se bifite iyihe connection, relation bifitanye ni iyihe? Hari ikindi kintu cyantangaje muri ibintu bya covid, reka mbiveho kuko birababaje cyane, ntabwo nzi ko nabisobanura, ariko reka banze bisubiremo uko mbyumva. Inama yemeje ko izi ngamba zo kuguma mu rugo izazivanaho ku itariki 8. Covid ntabwo ari intambara, ntabwo ari ceasefire, cessez-le-feu uzaba wakoze, ntabwo ari umuntu mwavuganye akubwira ati nzaba navuye muri biriya birindiro. Ntabwo ushobora kumbwira ukuntu uvuga uti ejo bundi ku itariki 8 nibwo tuzasubira kugabanya izi mbogamizi, uvugira kuri covid utahanye nayo gahunda. Ariko ku rundi ruhande, iyo uvuga uti ngiye gufata ibyemezo bikakaye bihambaye kubera yuko covid iri komeza guca ibintu katuza kuzagenda, ariko mbere yo gufata ibyemezo bihambaye cyangwa se bikakaye ku banyarwanda, ndagira ngo mbanze mbahe igihe cy'iminsi 5, noneho mutangire muhahe, mubike mu nzu, abagura imiti muyigure, abagura ibyo kurya mubigure, abagura ababika abari basanzwe bajya gufata imiti imara icyumweru mufati y'igihe kinini. Ibyo birumvikana. Hari igihe usoma ibintu by'ibyemezo bya minisitiri ukavuga uti yenda babicuritse cyangwa se babinabisomye nabi, ariko inzego z'umutekano iyo zihita zijya mu muhanda zikavuga ati byongerewe bigakurikizwa nk'uko byabikurikije, ntabwo ushobora kumbwira logique irimo. Bavuze rero ko bazagabanya ku itariki ya 8, ubuzima bugatangira bakoroshya gakeya, ariko kimwe kindi ntashoboye gusobanukirwa, ntanashaka ko yenda ntindaho kubera ko nta n'ikindi making a sense muri biriya byemezo. Ni uburyo bavuze bati amashuri mu mujyi wa Kigali azaguma afunze yose, ari ayigenga ari aya prive ariko ari aya public, ariko ayo hanze ya Kigali yo akazakomeza agakora mu turere n'ahandi. Uturere ntabwo tuzagendererana, ariko naho reka mbabaza, ni iki gituma nako public yenda prive nabyumva bo barigenga bafite ubundi kuntu babikora, ariko amashuri ya leta batanga ikizamini bakagitangira rimwe, bafite programme ya leta mu gihugu cyose, umbwira gute ko amashuri amwe akomeza kwiga andi agahagarara? Ese igihe cyo gukora ibizamini kigera, bamwe bazategereza abandi bavuge bati reka tubanze natwe tugeraho mwari mugejeje? Ibyo bintu rero sindimo kubyumva. Nababwiye ntabwo ari cyo kintu cyonyine ntumva muri ziriya gahunda za leta, hari byinshi cyane ntajya numva ndetse udashobora gusobanura. Nyibaza gusa bicaye muri iriya nama bambaye amakoti, baje mu bimodoka bya rutura, baje bafungurirwa imiryango, baje bafite za climatizer mu modoka, air conditioning mu modoka zabo, kombe k'icyayi imbere yabo, nubwo ari kuri internet uyu munsi, ariko nimubifate muri real life umugani, bakaza ugafata ibyemezo utavuga uti kubera ko impamvu izi n'izi twavuganye cyangwa se twasanze imibare irimo kumanuka kandi twizeye tudashidikanya ku itariki 8 bizaba byamanutse, tuzafata izi ngamba zikurikira. Nta nubwo uvuze uti tuzagaruka turebe uko bimeze ku itariki 8, nubwo tutabishaka ibyo kubyumva, ariko nigishaka kwereka ko bafite ikimwaro cyo kwivana mu gihugu ati twakoze amahano, ariko kubera ko twacyashwe n'abandi bantu no hirya no hino, ntabwo dushaka kwerekana ko ibyo twakoze twari tudafite inama cyangwa twabikoze twirengagije ibi n'ibi, reka twifate nk'aho ibyo twakoze byari bifite ishingiro ndetse tunabigaragaze twongeraho indi minsi 5. Rega nicyo bakoze.
ntabwo ari ukubera ko hari isano bifite. Reka rero mbabwire ibi nabivuga ko nabivuze nkamara amasaha abiri nitonganya umugani wa bamwe. Reka nze ngaruke ku nsanganyamatsiko nkuru y'iki kiganiro mbere y'uko ariko nyigarukaho, kuko ikiganiro nagihariye biriya bigwari umunyekongo yavuze mu bintu bimwe iyo nama y'abaminisitiri iriya kiriya kimina niba ariko nacyita bagiye guterana uyu munsi, mumbabarire, reka ndabizi ko bamwe bavuga ngo rimwe na rimwe tugomba gukoresha diplomasi, tugomba fura muri ibi bintu. Nahoze nisegura ejo bundi ukuntu ntajya nibuka izina rya Nyirakigage neza, ariko nkavuga ariko harya ubundi mwibukira iki ko ari papeti yicaye hariya muri iriya ntebe? Ni ngombwa ngo nibuke izina nyaryo ya perezida wa sena, irya perezida wa assemblée nationale, iry'umukuru w'urukiko rw'ikirenga? Bamaze iki ku muntu bateretse hariya nk'agatenesi, nk'akantu washyira hariya kakadahumeka ukavuga uti ni nk'uwafata akantu ugashyira hariya? Urumva ntabwo nshobora kwirenganya cyangwa se ngo mvuge ngo umuntu namuhaye ngo nta gaciro namuhaye. Ntabwo nkwiriye kumuha. Kariya akazi gafite inshingano zanditse mu gitabo, izo bita job responsibilities, izo cyangwa mu cy'ifaransa wakwita attribution, ugomba kuba ukurikiza. Ariko niba wowe waremeye ukivanamo ubumuntu bwawe ukajya wumva gusa ko uzakurikiza icyo Kagame yavuze, icyo ba Nyiramongi yategetse, icyo Ange Kagame yifuza, ntukambwire ngo ariko ngo umukuru ngo wa parlement ngo ntabwo ngo ujya kuvuga ngo nyakubahwa ngo nyakubahwa ngo Donatira ngo n'ibintu. Oya, nicyo kinatwishe nk'abanyarwanda. Cyaho umuntu aza akagukandagira ku gakanu akakwereka ibintu bitabaho, akakwereka ko ibintu ugomba kubyakira, udakwiriye kubyakira kandi ukabyemera. Reka ngaruke kuri bimwe muri iyo nama ngirwanama y'abaminisitiri yateranye ikemeza ikavuga ko Professor Alexander Ryambabaje yagizwe umuyobozi mukuru wungirije wa UNR wa Université Nationale y'u Rwanda, Kaminuza y'u Rwanda. Reka mbanze nsubire inyuma gatoya kuri Alexander Ryambabaje. Abantu bamwe bashobora kuba yenda bavuga bati suriya bashyizeho ninde? Hari nk'abantu rega batanamuzi. Ni umuntu umaze igihe kinini cyane muri politike y'u Rwanda, cyane cyane urubyiruko bamwe bashobora kuba batamuzi. Bivugwa ko kuva yabaho aho yatangiye kujya muri politike ari umunyamuryango wa PSD, ni ishyaka rya Biruta, akaba yarize Butare, yize hanze muri Canada, yiga mu Bufaransa, yigishije Butare, banza n'uyu munsi ndariho yarakigisha. Ariko ayo siyo mateka yatuma tumuvuga aha ngaha kuri Radio Iteme. Amateka ye muri politike cyangwa se muri ingoma ya FPR Inkotanyi, yabaye umunyamabanga mukuru wa Minisiteri y'Uburezi, aba ndetse na Minisitiri w'Ubucuruzi. Impamvu ibyo ari ngombwa ni ibihe rero? Nuko igihe yari Minisitiri w'Ubucuruzi yigeze kuvanwa kuri uwo mwanya batakimushaka, yenda kubera nyine urabizi ko hari mu gihe cyane cyane intambara za Kongo zari zimeze nabi, harimo amafaranga, amazabu n'ibindi, bashakaga umuntu wabo bahashyira, kubera umuntu wabo iyo mbivuze ndavuga umuntu w'umukadire wa FPR wizewe, kugira ngo bafashe traffic y'ibintu byinshi bakoraga muri icyo gihe. Ari amakawa yibwe muri Kongo, ari ibyayi byibwe muri Kongo, ari za gasegereti zibwe muri Kongo, za zahabu n'ibindi. Ministre icyo gihe bamuvanaho kubera ko bashaka gukomeza gukora administration, bari bazi ko bamukeneye muri ako kazi, bamuvana ku mwanya wa ministre, batanga n'itangazo ko yasimbuwe, ariko bamugira uwungirije cyangwa se bamuha position musi kuri ministeri yayoboye. S'il vous plaît, ministeri yayoboye bashaka ko ayibamo noneho umukozi usanzwe, nta cyaha yakoze, nta myitwarire mibi bavuga, gusa kubera ko bashakaga umuntu undi hejuru uzajya ufata ibyemezo. Ntabwo ndi bukonfirme uwo ari we bashyiragaho icyo gihe, ariko ndibaza ko ari Musoni James ariwe bashyiragaho icyo gihe, yavuye muri Rwanda Revenue, muri office yo mujye ku by'ibiro by'imisoro.
bagira ngo ni nawe wagiye kuba minisitiri w'ubucuruzi, ariko bashakaga kuko nababwiye uburyo bazajya banyuruza iriya traffic ya biriya bintu banyuruzaga muri Congo. Arabyanga kuba akiriho n'inyongezo, yanga kuba, nubwo iryo tangazo ryabaye, ariko yanga kuba minisitiri, nako yanga gukora imirimo y'umunsi ya minisitiri. Sinzi niba hari ababwiye bati ibyo ntibibaho, sinzi impamvu batamwishe cyangwa bamuhemukira icyo gihe. Akaba ari umukwe witwa Munyagasheke Isaac. Munyagasheke Isaac bavuga ko yari umuparmehutu, ndetse akaba afite umwana w'umunyagasheke, umwana witwa Munyaneza Desire, bavuga ko afungiwe ibyaha bya jenoside muri Canada. Ndetse Alexandre Byambabaje bakomeje kujya bamugera amajanja igihe kinini cyane bashaka no kumushyiraho jenoside, ariko babura aho bamuhera, babura ibyaha, babura n'abamushinja. Kugeza uyu munsi rero akaba yaragikomeje kwikorera imirimo bwite yo kwigisha ukuntu bamwibutse bakamushyira hariya muri iriya minisiteri, nako mu burezi, nubwo yari asanzwe n'ubundi ari umurezi, yenda ashobora kuba yarakomporanze akavuga ati n'ubundi ndabyikundira n'ibyo ashaka gukora, nibyo ntazi. Bamugize umuyobozi mukuru wungirije, byasohotse muri iriya nama y'abaminisitiri. Mu tuntu tumwe bajya bavuga, nubwo tudafite yenda amatariki nyayo, yakoze mu gihe yari yavugaga akarengane kaba mu Rwanda, nuko yigeze kuvuga ngo, reka mbiparaphrasinge, ni nko kuvuga ngo wirukana umugabo kera ukamara ubwoba. Donc ariko magambo bavuga ko yavuze ko isafuriya iyo uyipfundikiye cyane, waneze ugacanira umuriro, ugakomeza ugacanira ntuyisigire umwuka usohoka, iraturika cyangwa se wa mufuniko urasimbuka. Ibyo rero uyu munsi murabibona mu Rwanda, banza yarabivuze nk'umufilozofe, uyu munsi niko bimeze. Ndizera ntashidikanya ko uko yari ahagaze kera n'uyu munsi ariko agihagaze, yenda atazaba ingaruzwa muheto. Reka nk'uko nabasezeraniye mu kanya rero njye ku insanganyamatsiko, aho ngiye kubumvisha iriya discours yuriya mu Nyekongo, n'introduza cyangwa mpa umwanya bwana ni Pasiteri Habimana wakoze reaction nawe kuri iriya discours. Ni mu kanya rero, reka navuganye nawe kare, ndaza kumwumvisha mu kanya katarambiranye. Place à Jacques Mukunga Sefou du barreau de Lubumbashi sur un nouveau sujet. La neutralité est-il une forme de lâcheté par la positive? Nk'uko rero nabibabwiye, uyu ni Jacques Mukanga Sefo, umuavoka i Lubumbashi, ariko aha yavugiye discours ni Geneve, avuga ko kutagira uruhande, kwitwa kubeshya ko ntaho ubogamiye ari ubugwari ndetse ni n'ikinyoma. Reka mu mwiyumvire muri discours y'Igifaransa, ubwo turaza kugaruka mu kanya. Place à Jacques Mukunga Sefou du barreau de Lubumbashi sur un nouveau sujet. La neutralité est-il une forme de lâcheté par la positive?
Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, la neutralité est-elle une forme de lâcheté? Sans blague, ce sujet n'est pas une blague. Car c'est du procès de la neutralité qu'il s'agit, procès ardu s'il en est. Aussi, il me semble que cette audience eût dû se tenir ailleurs, plutôt qu'à Lausanne, ici, sur le territoire suisse. Cette Suisse altière qui aura fait de sa neutralité bicentenaire une religion d'État. Il y aurait tout lieu d'ordonner le renvoi de juridiction pour cause de sûreté publique. Mais passons. Honorables jurés, commençons par dissiper tout malentendu sur le sujet et voyons en quoi le neutre diffère à la fois de l'éclectique et du partisan. En effet, devant une problématique donnée, le partisan assume ou la thèse ou l'antithèse. L'éclectique se situe à califourchon sur la thèse et sur l'antithèse dont il tire une synthèse, alors que le neutre, lui, se refuse de prendre parti, ni pour la thèse, ni pour l'antithèse, ni pour la synthèse, ni pour l'un, ni pour l'autre des deux antagonistes, ni pour Césaire, ni pour Senghor, ni pour Voltaire, ni pour Rousseau, ni pour ni contre l'avortement, ni pour ni contre la peine de mort. Et pour être contemporain, le neutre n'est ni pour le Grand Barça, ni pour l'autre équipe. Je sais, oui, je sais. On nous a vanté 1000 vertus de la neutralité. On a répandu que la neutralité serait la sagesse de la prudence ou la prudence de la sagesse, que la neutralité préserverait de la vengeance, de l'affrontement, qu'elle garantirait la paix républicaine. On a même soutenu que la neutralité serait gage de crédibilité. Mais non, ce n'est là qu'une péroraison tonitruante. À dire vrai, Dieu sait que toute neutralité cache une lâcheté qui a honte à s'avouer. La neutralité, c'est de la lâcheté. Est-il besoin de le prouver? En fait, vous le savez bien autant que moi, la raison humaine est jugement et le cœur humain est parti pris. Il en résulte qu'aussitôt qu'éclairé par les données d'un débat ou d'un conflit humain, on ne peut pas ne pas prendre parti. La neutralité donc, si tant est qu'il soit possible d'être neutre, la neutralité, dis-je, n'est qu'une posture d'imposteur, adoptée pour le besoin de la cause ou pour la cause du besoin. Un leurre, une ruse. Et Pierre Billon a eu tant raison d'affirmer que la neutralité est une chose qu'on trouve dans les discours, pas dans le cœur des gens. Dès lors, si s'interdire de clamer tout haut ses convictions par peur d'en subir les conséquences n'est pas de la lâcheté, si s'interdire l'action par crainte de représailles n'est pas de la lâcheté, si, mais enfin, voir l'injustice et passer son chemin n'est pas de la lâcheté, admettez néanmoins que cela y ressemble beaucoup. Non, jamais, jamais. La neutralité n'est pas une vertu. Des individus aux États, elle reste une veulerie. Et quoi? Un ami qui a fait vœu de ne jamais prendre parti pour personne. Non, merci. Et en quoi serait-il donc mon ami, lui qui ne porterait pas sa part de mon malheur? Que la neutralité nous préserve du chaos de l'affrontement. Oui, j'entends bien. Autant heureusement qu'elle permette à l'injustice de prospérer. Voir la Shoah, l'apartheid, la ségrégation raciale, la xénophobie, l'esclavage sexuel, des avocats emprisonnés, des millions de morts et des viols à l'est du Congo, mon pays, la République très très démocratique du Congo. Mais oui,
voir tout cela et passer son chemin. Ah oui, mais c'est cela l'héroïsme de la neutralité. Et dire que la paix perpétuelle de certains est à ce prix, comme si, au-delà de la patrie, il n'y avait pas l'humanité. Vous savez, un régime qui opprime son peuple aurait tout à gagner que des États tiers demeurassent neutres au conflit. Mais Desmond Tutu considère avec raison que si vous êtes neutre dans les situations d'injustice, vous avez choisi le côté de l'oppresseur. Car la neutralité aide l'oppresseur, jamais la victime. Alors, on m'objecterait volontiers que la neutralité nous aurait épargné l'enfer libyen, l'Irak, l'Afghanistan, le Darfour, les migrants. Certes, mais comprenez-moi bien, si je conçois que l'indifférence et l'inaction qu'implique la neutralité sont funestes, je n'applaudis pas pour autant des interventions arbitraires, dictées par des convictions parfois insincères. Et encore, toute parturition d'un monde nouveau n'est-elle pas douloureuse? 620 000 soldats tombèrent sur le champ de bataille durant la guerre de sécession qui déchira l'Amérique de Lincoln. Mais il y avait un message de justice dans le crépitement de chaque balle tirée durant cette guerre-là. Oui, ces crépitements d'obus étaient autant de voix qui s'élevaient en chœur pour rappeler, si besoin en était encore, que tous les hommes naissent libres et égaux en dignité et en droit, les Noirs aussi. La neutralité, c'est un leurre. Tenez, le géant d'Asie a promis d'être de toute neutralité, sapristi, une aubaine pour les roitelets du Gondwana qui jubilent et rendent grâce aux descendants de Mao d'avoir des droits de l'homme une vision aussi grande que leur taille. Mais ne vous y méprenez pas. Pékin se tait parce que Mao est à table, la table de Mendeleïev. Et en Afrique, lui dit-on, il est impoli de parler quand on mange et mal poli de jaser la bouche pleine. La neutralité a engendré la langue de bois, ce patois des politiques et des technocrates irrésolus, des lâches qui effraient l'opinion publique. Ils disent aux uns, vous avez raison, et aux autres, vous n'avez pas tort. Mais je veux dire, il est honteux d'être sans honte. Est-ce cela la politique? Voilà. Mesdames et messieurs, il ne me reste plus rien à prouver. Oh, que si. Vous rappelez que Dieu même a en horreur la neutralité. Ainsi, parce que tu es tiède et que tu n'es ni froid ni bouillant, je te vomirai, déclare-t-il. Voilà, mesdames et messieurs, la preuve est faite. Maintenant, laissez-moi vous dire que j'ai un rêve. Moi aussi, bien sûr, n'ayant pas le monopole du sommeil, Martin Luther King ne peut avoir celui du rêve. J'ai fait un rêve, et mon rêve le voici. Et si ce 33e congrès de la CIB était celui de la rencontre de chaque avocat avec sa cause humaniste, l'idéal pour lequel il devrait désormais vivre et même mourir s'il le faut. Et quittez la tranquillité de votre neutralité. Pour les avocats dignes de la robe qu'ils portent, disait Jacques Izorni, il n'y a que le grand combat, avec tous ses dangers et tous ses risques. Car un avocat sans histoire n'est pas un avocat. C'est tout au plus un fonctionnaire de la justice qui fait ses heures de justice élevant le mieux qu'il peut.
quittez le confort de votre neutralité et descendez dans l'arène, vous mêlez des choses qui ne vous regardent pas. L'humanité vous en saura bien gré. Comme Zola pour Dreyfus, accusé. Comme Voltaire, donnez à graver cette épitaphe, il défendit Calas. Comme Sartre, Che Guevara, soyez de tous les combats. Comme Mandela, quittez votre robe d'avocat s'il le faut et allez vers le large. Et comme Vergès, sauvez Jamila et épousez-la. Indignez-vous, engagez-vous, car celui qui n'est pas dégoûté par ce qui est dégoûtant est encore plus dégoûtant que ceux qui ne le dégoûtent pas. uyu mukongomani rero ibyo yavuze ntabwo ari iby'abakongomani bya sosiyete muri rusange, ibintu byo kuvuga ngo nta ruhande ubogamiyemo, ngo ushaka kwigira mwiza ko ntaho ubogamiye. Reka ngaruke ku banyarwanda bene wacu. Birababaje cyane ko turiho tuvuga muri aya mezi aho tugiye kongera kwibuka Kizito Mihigo. Abanyarwanda ntabwo ari wenyine nzi wazize amaherere, ariko abanyarwanda benshi bavuze yuko bamushyigikiye, bashyigikiye urukundo rwe, bashyigikiye advocacy uko yaharaniraga, yavugiraga abanyarwanda yigisha urukundo, ashaka sosiyete y'abantu bakundana, bihanganirana, bumva akababaro ka mugenzi wabo. Ariko ubirebye nko mu gihugu imbere, abantu benshi bacuranze, babyinnye indirimbo ze, batambye indirimbo ze, abagiye bajya mu bitaramo bye bizihiwe, aho yasengeye bamwakiraga nk'umwami. Icyo gihe nta muntu wigeze na rimwe yamagana ibyabaye kuri Kizito Mihigo. Reka nirengagize Rwigara na Paul kuko yapfuye kera, hashize igihe, ntabwo ari kera cyane, ariko nawe uburyo yapfuye n'ibyo yakoze mu itorero ry'Abadventiste, mu b'abantu yaba yaragiriye neza, nabo babanzaga kureba, barebeye ku ruhande, bakarebana ku jisho. Imanza zikabaho, hakajyaho abantu b'abanyamakuru, hakajyaho abantu babandi yenda batigeze bamwumvaga, cyangwa se batari abantu bari basangiye, batari abantu bahanye ukuboko, batari abantu bigeze bamwegera ngo bamenye uwo ari we. Abamenye uwo ari we, bari bazora we yagiriye akamaro, ntabwo bigeze bagira ikintu bavuga, ntibigeze bumva akababaro kuba bagiriye neza, cyangwa se kuba bitaga inshuti, uwo bitaga mugenzi wabo, umucuruzi n'abandi. Ariko nk'uko navuze, kamubyirengagize, kamufate Kizito rero ufata kuri iyobokamana n'indirimbo ze zose, niho yari yaraziganishije urukundo, ubumuntu ku bana. Ariko igihe yavugaga, bamwe barariraga, abandi bakagenda n'amaguru kugira bajye kumwumva. Igihe byabaye bamwishe, reka tuvuge ko nawe uvuga uti sinzi uburyo yapfuye, ntawe wigeze yamagana ikintu nka kiriya. Twarebye ku ruhande, abantu bagiye bareba ku ruhande, bararebana, bazi ukuri. Biriya bintu nibyo uyu munyekongo avuga. Ahantu Desmond yavuze ibya Desmond, turavuga ati we ntiyavuze ko ufite neutralité aba ari ikigwari gusa, ahubwo avuga ko nta muntu udafite uruhande. Udafite uruhande mu gihe injustice irimo ikorerwa mu Nyarwanda, ni uko ari ku ruhande rwa FPR, ntabwo ari uko adafite uruhande. Amasengero yigisha urukundo, iyo urukundo rubuze hakaza urwangano mu bantu, ugaceceka,
ntugire ikintu uvuga, ariko ejo ugasubira ku cyumweru mu isabato se umusigiti ukongera ukigisha urukundo. Ibyo bintu ni ibiki? Jyewe ndi mu bantu bakeya cyangwa benshi bavuze ngo mu bintu Kagame yakoze mu Rwanda singire numve ko abantu ngo numve ngo hari ngize sympathy, hari impuhwe mbagiriye, harimo kunga insengero nyinshi cyane. Biriya bintu ntabwo nigeze mvuga ko ari ubuhubutsi cyangwa se ari, nubwo yabikoze yenda we ku giti cyahubutse, ariko ndakurahiye ko urebye agaciro ka ziriya nsengero mu Rwanda wavuga uti icyo zari zaragiriyeho yenda cyararangiye, zaragakoze, kuko ntushobora kuzibona zubaka amazu y'amacumbi y'abantu b'abakene nk'abariya abantu bo muri Kangondo, ntushobora kubona bakora ibindi bintu birimo ubutabazi. Ibyo se wambwira ko harya ubundi wamurenganyiriza iki? Kuri iki kibazo rero naganiriye na Pasiteri Jean Claude Habimana, reka wumve nawe uko uruhare uko yabyakiriye cyangwa se yakiriye iri jambo ry'uyu mukongomani. Ndagusuhuje Bwana Jean Paul, urakoze kumpa ijambo. Kansoze n'abanyarwanda badukurikiye, abanyarwanda n'abanyarwandakazi aho muri hose mu gihugu imbere no hanze yacyo, abakurikiye ikiganiro uyu munsi n'abazagikurikira ubutaha, mwese ndabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe. Ni Jean Claude Habimana ubaramutsa. Ndatangira ku ijambo Nkunda Martin Luther King Jr. Ijambo cyangwa se kote ye yavuze mu Cyongereza, ariko reka nzivuge mu Kinyarwanda. Yavuze ngo ku iherezo ntabwo tuzibuka amagambo y'abanzi bacu, ahubwo tuzibuka guceceka kw'inshuti zacu. Aya ni amagambo akomeye cyane. Amagambo y'abanzi aba yumvikana, abazwi n'umwanzi kandi uba umuzi n'uko ameze n'ibyo atekereza n'uko ateye, ariko guceceka kw'inshuti mu gihe cy'akaga, wowe uri mu byago cyangwa turi mu byago, mu gihe abantu bari muri struggle, mu gihe abantu barimo guharanira uburenganzira, guharanira demokarasi, guharanira amahoro asesuye n'ubutabera, abandi bagaceceka, nicyo kintu cyonyine abantu bazibuka ku iherezo. Abanyarwanda twari dukwiye kwigira ku mateka yacu ubwacu. Arahagije kwerekana ko guceceka mu bibazo cyangwa kwirengagiza cyangwa kwigira utagira aho abogamiye mu bibazo, kandi hari ibyago rusange by'igihugu, ukamera nk'aho utabibonye cyangwa utabibona cyangwa utabyumva, ukabirenza amaso, ni ubufatanyacyaha bukomeye cyane. Iyo tugenekeranyije mu Rwanda, mu Kinyarwanda tubona ko ari uburyarya, ariko noneho ibi byo ntabwo ari uburyarya. Mu buryarya bw'Abanyarwanda dusanganywe, ahubwo harimo ubugome bwo kubona umuturanyi wawe atakamba, atabaza, ari we wagombye kumutabara, ukamera nk'aho utabibonye. Ubwo ni ubugome ndengakamere. Hari icyo umuntu yagombye gukora mu gihe abaturanyi, mu gihe abavandimwe, mu gihe igihugu kiri mu kaga. Biba biri mu nshingano z'umunyarwanda wese mu kugira icyo akora kugira ngo igihugu kive mu kaga. Reka tujye mu banyamadini, tujye mu bayobozi, tujye mu bategetsi, tujye mu bantu bajijutse. Abantu bajijutse nabo ni ikibazo gikomeye mu Rwanda, kubera yuko ubwonko bw'Abanyarwanda bitwa ko bajijutse, umuntu asigaye areba akumirwa gusa. Ni agahinda kubona ko umuntu yize akaminuza akiga amategeko, ariko wareba ibintu bakora bari no mu myanya y'ubuyobozi, imyanya ifata ibyemezo, wareba uko imanza zicibwa, wareba uko bayitegeka igihugu, bari mu nzego z'ubutegetsi,
wareba uko bafata abarubanda, wareba amategeko ashyirwaho akandamiza abaturage, wareba abasenyerwa, wareba abicwa, wareba abafungwa bazira akamama, wareba abahunga igihugu, ukibaza uti abanyarwanda twese twarapfuye nabi, dupfa duhagaze ku buryo nta n'umwe ushobora kuvuga kibi ko gihari n'ikibi cyakozwe bikananirana kukivuga. Turi mu bihe, igihe cyose tuba twibuka amateka y'igihugu cyacu, ariko hari uburyo bwo kuvuga ngo twagira dute kugira ngo dukumire ibyabaye ntibyongere kuba. Ntabwo bifashwa rero n'umuntu ucecetse, ntabwo bifashwa n'umuntu urebera. Bisaba guhagarara, umuntu agafata kamwe cyangwa se akamesa kamwe. Bibiliya irabitubwira neza, Ibyahishuwe ibice 3 umurongo wa 14 tuhasanga urwandiko rwa 7 rwandikiwe itorero ryo muri Aziya ryitwa Laodikiya. Reka wenda nsome ayo magambo nihuse. Ngo handikire marayika w'itorero ry'i Laodikiya uti: uwiyita Amen, umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri, inkomoko y'iby'Imana yaremye, aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe, konje kandi ntubire. Iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize, nuko rero kuko uri akazuyazi, udakonje ntubire, ngiye gukuruka. Kuko uvuga uti ndi umukire, ndatunze kandi ndatunganiwe, ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa, kandi uri umukene n'impumyi, ndetse wambaye ubusa. Ngo dore ndakugira inama, ungureho izahabu yatunganirijwe mu ruganda, ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera, kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe, kugira ngo uhumuke. Imana idufashe cyane. Itorero ry'i Laodikiya nabo bari bameze gutyo, ngo bari abantu ngo batagira aho babogamiye, badakonje, batabize, batari mu bintu, batanabirimo, batabinaba. Hari ukuntu umuntu aba mu bintu ntanabibemo, ugasanga akaguru kamwe kari hariya kandi kari hariya. Ibibazo byo mu Rwanda uko tubizi, uko tubibona, impfu za hato na hato, iburirwa irengero rya hato na hato, uko ubutegetsi butegekesha igitugu turabibona, biratugeraho, bikagera ku baturage, bikagera no kuri muntu wese. N'abo bategetsi bitwa ko ngo bari mu myanya y'ubwo buyobozi, nabo birabageraho, bakabona ko ubwo butegetsi bubabangamiye n'ubwo babarimo, ariko hakabura n'umuntu n'umwe uvuga ati ibi ntibigenda neza, ahubwo bigaharirwa Madame Victoire Ingabire, bigaharirwa Ntaganda Bernard, bigaharirwa abanyamakuru, bigaharirwa ba Aimable Karasira, ba Barafinda Sekikubo Fred, bikaharirwa ba Diane Rwigara. Bikumvikana ko hari abantu bari aho, umwe, babiri, batatu, ngo batavuga rumwe na leta, batishimira iterambere, batishimira iki. Abandi bakaba bari aho bacecetse, miliyoni zingahe ziri aho zicecetse, zibona ibyo bibazo, zibona ako kaga, zibona ibyo byago, ariko nta n'umwe ushobora kuvuga. Ngo ubwo nibwo bwenge. Abanyamadini bo rwose bo bari hanyuma y'abandi. Nkunda kuvuga ko na jenoside yo mu Rwanda ya 1994 yabaye kubera uruhare runini rw'amadini. Uruhare rw'amadini hariya byerekanye ko imbaraga zo kwemera Imana no kwigisha iyobokamana mu Rwanda byari ibyo ku munwa gusa, ntabwo ari ibyo mu bikorwa. Na n'uyu munsi rero nibyo birimo kubaho. Abanyamadini bari aho bariyongera, noneho ubu ni na benshi. Ubu amadini ni menshi, abitwa ngo ni abakozi b'Imana ni benshi, abihaye Imana ni benshi, inzego zose. Ariko
ibyaha birimo gukorwa mu Rwanda bikorwa n'ubutegetsi buriho, cyane cyane icyaha cyo kumena amaraso y'inzirakarengane. Abanyarwanda bashiriye ku icumu bicwa na leta, ariko hakabura n'abanyamadini bashobora guhagarara bati mureke kwica. Amategeko 10 y'Imana twese turayazi, tuzi Bibiliya. Imana nidufashe rero. Ngiye icyo navuga nuko abanyarwanda kuba badashyushye kandi badakonje ni ikibazo kandi ni icyaha, kuko n'Imana iravuga ngo ngiye gukuruka. Ni ukuvuga ngo rero kutavuga kwawe, kutamagana ikibi kwawe, kudatabara bagenzi bawe, kutavuga ibitagenda, ntago bivuze yuko ubaye umutagatifu nk'uko benshi mu byibeshya ngo ni ukumenya ubwenge. Imana yabahaye ubwenge ngo mubukoreshe, ubwenge bwo guceceka abantu bapfa, ubwenge bwo guceceka abantu basenyerwa, ubwenge bwo guceceka babambara amasambu n'ubutaka mutuyeho, ubwenge bwo guceceka abantu bameneshwa bagahunga igihugu, ubwenge bwo guceceka mubona amahano arimo ategurwa. Abanyarwanda mukwiriye kumenya yuko igihe cyo kuvuga ari iki no kwamagana ikiba ari iki. Kwamagana ingengabitekerezo ziri mu bayobozi, kwigisha amacakubiri mu bayobozi bigisha urubyiruko. Murabizi neza uko abanyarwanda barimo kwigishwa amacakubiri, hari ingengabitekerezo ya jenoside irimo gutegurwa. Kubwira abana b'abatutsi ukabwira ko abana b'abahutu bagomba gusaba imbabazi mu byaha bya ba se na ba sekuruza bakoze mu izina ry'ubwoko bw'iwabo. Iriya ni ingengabitekerezo ikomeye cyane, irimo kandi ihembera amacakubiri akomeye ashobora kugeza no kuri jenoside yindi. Uyu murage w'aba bategetsi barimo guhuraga urubyiruko kutawamagana ni ikibazo gikomeye. Warangiza ngo ntago uvuga ngo ntaho wogamiye. Abanyarwanda bakwiye kumenya ko guceceka ari ugufatanya icyaha n'ubutegetsi buriho burimo kwangiza abaturage, kandi iyo biza kuba byarabaye na byiza tukavuga turi benshi, tukamagana ikibi turi benshi. Ahari aho Kizito Mihigo ntaba yarishwe, ahari aho Rwigara Sinapolo ntiyari kwicwa, ahari aho Gasakure ntiyari kwicwa, ahari aho Rwabukamba ntiyari kwicwa, ahari aho n'abandi bose barimo kwicwa n'ababurirwa irengero ntabwo byari kuba bikiriho. Ahari aho n'amahanga yari kubimenya kare agatabara kare, ubu tuba tukiri kumwe n'abo bose batashye batabarutse bishwe urw'agashinyaguro, bishwe na leta. Bazize iki? Bazize akamama, bazize amaherere, bazize kubera yuko bashaka ubumwe bw'abanyarwanda, ko abantu babana mu mahoro. Ariko leta iriho ntabwo ishaka abantu babana mu mahoro, kubera ko ishaka guhoza abantu ku nkeke kugira ngo ibashe gukomeza kubaho, gutera abantu ubwoba kugeza ubwo ukomeza kwiyumvisha abantu ko ari wowe mucunguzi wabo ugomba kubaha agahenge ko guhumeka. Abandi bati muvane igitugu mu banyarwanda, mureke twisanzure. Abanyarwanda rero dukwiye kumenya yuko dufite uruhare runini cyane mu guceceka no kwirengagiza nkana ibyago bitubaho, ntitubivuge. Tuba dutiza umurindi abatumenesha n'abadukorera ibyo byago. Nta kintu navuga, nababwira ngo abemera Imana muyemere, cyangwa se abakoresha shitani muyikorere, ariko mwe kujya hagati. Mureke mwerure, mubane n'abicanyi, mube abajura nk'abandi, hanyuma mugende rwose muzarimbukane nabo, cyangwa se mureke twange ikibi tukirwanye. Noneho n'Imana iduha ijuru izaduhe n'ijuru yuko twarwanyije akarengane, ko niyo misiyo y'Imana mu isi, ni ukurwanya ikibi, no gukura abantu mu byaha, kurwanya icyaha. Kurwanya icyaha rero ntabwo ari uguhumiriza ngo hanyuma icyo cyaha kibe ngo cyangwa kizijyana. Ni nayo mpamvu n'abavugabutumwa, abanyamadini bajya kwigisha abantu mu buryo buhoraho. Ivanjiri barayisoma, ijambo ry'Imana bararisoma, barabwiriza igihe cyose. Kuki badaceceka ngo noneho Imana izabaha agakiza, musengere mu ngo zanyu mutiriwe kujya kubwira abantu? Nk'uko muvuga ubutumwa mujya kubwira abantu ibyaha byabo, mukwiye no guhera no muri abo bayobozi mubana, abo bategetsi, mukababwira ibyaha byabo,
by'uko bamena amaraso kandi ibiganza byabo biriho amaraso, ko ntawe uzorora kuzajya mu ijuru. Ikindi mugomba kwibuka neza yuko tukiri kuri ubu butaka bwo ku isi, iby'abantu bakora hano mu isi tugiraho ingaruka uko byagenda kose. Hanyuma nyuma yo kuva muri ubu buzima nabwo hari urubanza, ariko tukiri muri ubu buzima hari urubanza rukomeye cyane kandi buri muntu wese agomba kugiraho ingaruka. Mwitegure rero abategetsi n'abanyamadini, mwiyemeje guceceka ikibi gihari no guceceka ibyago bihari abanyarwanda barimo bashira. Ku iherezo tuzibuka guceceka kwanyu, ariko ntabwo tuzibuka amagambo mabi y'abo bategetsi banga abanyarwanda urunuka, ahubwo tuzibuka mwebwe mwacecetse mu gihe twari turi mu kaga. Mwari mufite ubushobozi bwo kutuvugira, mwari mufite ubushobozi bwo guhagarika ikibi no kucyamagana no kukimenyekanisha, ariko mwaracecetse. Icyo gihe rero namwe ni mwebwe tuzaba twibuka yuko mwaduhemukiye. Bwana Jean Paul, nagusubiza ijambo. Ni wowe nshimiye Pasiteri Jean Claude Habimana. Nifuje ko ari wowe uvuga cyane cyane ku bijyana n'abanyarwanda muri rusange, ariko by'umwihariko n'abanyamadini, kuko na Bibiliya igitabo cy'Imana kirabayobora, gitubwira uko tugomba kwitwara mu bihe nk'ibi ngibi. Ndagira kandi ngo nibutse ko abanyarwanda ari bamwe mu bwoko busenga Imana cyane, busenga cyane, bafite abantu benshi bitwaza Bibiliya, bafite biyandikisha muri afiliyasiyo y'amadini benshi cyane, ku mubare munini cyane. Ariko amahano yagwiriye igihugu cyacu ya jenoside ntabwo ibyo byayakumiriye cyangwa se byatumye batayakora. N'uyu munsi rero sinzi impamvu dutangazwa no kuvuga ngo abanyarwanda ngo kuki batamagana ikibi, kuki bafata uruhande rw'urenganya, ntibafate uruhande rw'umuvictime. Kuri ayo magambo rero ya Pasiteri Habimana niho dusoreje ikiganiro cyacu cy'umugoroba. Mugire ibihe byiza na hejo cyakora mu kiganiro Urwatubyaye kikorera mu Bufara, ikiganiro gitegurwa na bagenzi bacu mu Burayi muri Europe. Ubwo rero muzagikurikirane muri benshi. Mwari kumwe nanjye Jean Paul turashimye muri ikiganiro cy'umugoroba. Tuzongera guhura ejo bundi kuwa kane mu kiganiro uyu munsi, aho nzaba mbafitiye umushyitsi w'imena. Mugire rero ijoro ryiza, abandi mugire ibihe byiza cyangwa se umunsi mwiza, naho butaha. Ari kamara ninde wakwirengagiza abo bangana, ninde ubona amahari hari inzira nyayo. Urunana rumano, urunana buno, urya n'igiti kinini cy'igishamba. Urunana rumano, urunana buno, urya n'igiti kinini cy'igishamba. Dore intego nimwe dukorere rimwe, dore inzira nimwe tugendere hamwe, dufatane urunana tutizanye intege. Abagiye inama Imana irabasanga, dufatane urunana bizaba umurage. Abacuruza amoko bayaburira isoko. Urunana rumano, urunana buno, urya n'igiti kinini cy'igishamba. Urunana rumano, urunana buno, urya n'igiti
amata n'urunana tubitoza abato mu muco karande tubigere hamwe abashaka intambara barinde